Imisi ndi kwijambo rivuga ngo ntabwo ngisengera abakobwa cyane ngo mbatindeho kubera ikintu kimwe cyonyine dusigaye dusengana uri umukobwa ukambwira ndabizi kuzashaka kandi na Yesu yarabivuze ariko neje yumbwiye ngo barandambagiza bikanga ndakwihorera ntabwo ari ubwirasi ntabwo ari ubwirasi ahubwo hari ikintu cyaje umukobwa nta ugasanga abajijwe izina na Claude kubera ko abonye agenda ngo ngo kwaci na Yesu ukabona aramukomesheje ukabona ngashaka wa wundi ugize utya cyangwa ufite imodoka rero icyo ako kanya nubwo yaba agenda atya burya agaciro k'umugabo ntigashira nta buryo ubona sha naho yaba agenda burya bubahwe buvuga ngo bagire ute bubahwe nibirangite yego mwami Yesu amen ugasanga nuza Manuel na warakubajije ati twamaye nimero kerekerekereka tanga nimero wakintu uzaza mbere abari uzakujyana ibyo pindurimo nibice byo kwirirwa urusha tanga nimero uzabanza azaza kujyane tanga nimero aramukomesha wenda niwe urumva ntakwiye gutanga nimero rata tanga nimero utanga undi abari ugira ute ukujyana mwabayemo none se sibyo ari igihe umukomesheje ari w'Imana izanye none abantu uri kubona maze kumenya icy'amategeko ya Repubulika y'u Rwanda ategeka bashingira nemeye nta gahato ko wowe aravuga abantu ntibareshya ariko iyi Imana ibanguka cyangwa nti tanga nimero shi Muno muri kuma mubwira ngo iyoroshe iyoroshe oye iyoroshe imana ikorana n'abantu biyoroheje iyoroshe sha haleluya haleluya mani bahu mugisha abera b'Imana amen ariko Yesu arahari cyangwa nta wuhari Yesu uje ubasha guha umuntu agaciro Yesu uje uvuga ngo nubeho Yesu uje uvuga ngo ndagukomeje Yesu uje uvuga ngo ndatabaye kwa mukomeye amashiyo kabyara arashoboye kwaramubonye arashoboye kwabonye uyu mubyeyi ajya abeshaho abantu biwe baravuze ngo murapfuye Imana ikavuga ngo baho uyu mubyeyi twamubonye akora abaganga bona niwe babuze igisubizo waraseruke mwami wanjye uraboneka data ndabyibutse ariko Yesu udakora nk'uko abantu bakora agahita avuga ngo nta aramanuka uyu Yesu tuvuga nta soni bidutera uyu Yesu tuvuga twaramubonye bikomeye mushumba niwe wavuze ngo umuntu wakugaburiye ujye umuha agaciro yewe sinabona wa mpera ashimira abantu bagiye bantabara wa mubyeyi kandi na nubu baracyakora ese urabona ntari umujeni batarambagiza sibyo we urabona wabona mbyaye kangahe kabiri wenda niyo nariye neza hari ukuntu mpimiye inda ukaba rege y'Imana izanye ibiryo n'inda ziraza wambubyeyi wenda wihangana y'Imana izanye ibiryo amararambuka ntumenye yo ariko turashimira Yesu we hayi data we iyo mfite iyo nzi ko inzu yishuye abanzi kabana bafite ibiryo agira bitanu mwishakoshi birampengeka bishobora kungutura kugira ngo niko ngende kandi nukuba ariko hari abantu bari imbere y'Imana bayibonye byakomeye Imana ikarambura ikiganza ikavuga ngo nubeho iyi Imana reka nkubwire Dawidi abuze uko abigenza aravuga ati Imana niya Imana yacu niya uburebure bwawe Yeah.
bameze nk'abacuranze biwanje pe mba nkuroka nkunda umuziki n'Imana irakunda oya barakuze barakuze baranze n'abahano barakuze amen ndakubwiye ngo ndi umuziki nkaje numba ndi mu mafuna amen tujye gusoma ijambo ry'Imana hanyuma tuvuge icyo Yesu yadutumyeho hano ninjiye mwira muryango Imana irambira ngo abantu bamaze imisi barira uyu munsi ni wo guhozwa ikintu maze imisi kiguriza ntabwo nkisi urugambo hagasemo ntabwo ndusi amariru hagararanye nayo ntabwo nyusi ariko Yesu aziye kurusha uko twabwe twayamenya yambwiye ngo manu uyu muswara wa guhanagura ku maso ku bana banje mani duhanagurira amarira mani duhanagurira amarira mwoka byara haleluya Chana haleluya. Imana, Imana. Imana. Irimo irakora operation. Kubasomye operation. Ariko twasha yaba data we. Irimo iragenda ireba bya bikomere wagizo nta ruharu birimo ubigizemo. Ikavuga ngo ngusibanganyirije inguma ariko ariko Imana yacu rata. Imana irashoboye. Amen. Haleluya. Suko mwankunze ma. Suko mutankunze ubundi mbere y'Imana ko ariho tubonera keya. Ahubwo nyita bebe vuga ngo uraho be. Urakora we data we. Eh mana we. Murakose. Ingo be. Ego mwami Yesu reka mbabwire rero. Imana ifite imbaraga nyinshi. Nyinshi. Yesu ashimwe. Ya kureka kwisiga narabiretse ari kumugaba nkubisurushirwa ishushanya muri mukoroko ndavuga nti mu buzima ntabwo nzongera duri romarika ndavuga nti ndavuga ngo ikizindi nkoni zone njaga nzihisha ururwo rwiyanditse ha mwitama neza kandi nari buyobora amateraniro ndavuga nti karabaye we niga kuyobora iteraniro mniteze nka gisilamu nitandiye bambaza ati ntarwara iryinyo hano rya hata kandi nurushye babitse mu mwana ndavuga nti burya rero reka mbe nyaretse nari narabaye umuhondo ano hari umutsuma nukukamanuka w'icyatsi ngo nabikoze nzi ko nta nzobe ziruha ariko ariko ubu nutwa nakisiga natwisiga kugira ngo nse neza imana ikunda abantu basa neza uzi ikintu muri smart by the way eko mwami Yesu murasa neza frema niba ari ikintu cyambere ariko satana agomba guheraho iyo wambaye neza ukabusa neza reka nkubwira ukarya neza ibintu bibabaza nukuvuka nabi ugashaka ibyo rero nibyo byabaye kuri grace bahagaza imbere ndashimira imana ahigeje asigize ute abera b'imana amen turashimira imana igitege ku buzima bw'umuntu ikabukura ahantu byari birangiye ikavuga ngo nguhaye amahirwe yo kongera kugira ute kubaho ubaye urimo hano ukibuka ko hari ibintu imana yarwanye nabyo byari bikurangiranye wari kuba watanze abantu ukazamura haleluya ukayibwira ngo ndagushimye dushingiye ku byo yakoze hari icyizere kibindi zakora dushingiye Cesare Cesare divina ancora Alleluia tu scegli a comere mi cuore Ari Cesare ci vieni sa cuore tu scegli a Satana fata ku mwaku awujindirana yo katsina Ye baba ibi bintu nkoreye rero reka nkubwire mwana umva ibi bintu nkoreye yatwe ni inkuru ni inkuru haleluya sadiki haleluya estance imana irambwe ngo iguhindire ko ntaki niko ishobaye byose ibuze irambwe ngo ikugendesheje amahanga kandi gukoresheje ibyo butwara hari igifu imana yageje utazongera kumva ati edi costi eda professor aya masekariye na yazamutseho ngiye wacu ntayo hari urumva Ariko buna yazamutaho mvuga nti unagiye. Ariko murahari cyangwa nti muhari. Mushumba yatubwiye ngo usengeshe ninde. Ngewe kuko iri kurambuka kubera ibiryo byananije. Ariko ndavuga nti napfa kugerageza urumva? Yesu. Ariko ndaya zamutse mvuga nti wera. Ubukabaye mugani wa wa mu mwana. Nubu mparitse neza. Data Yesu aravuze ngara kwimanye. Tuyikomera amashyo. Nimutume mpanure. Data
amafaranga yayampaye nabyaye primateri kubera inkono umugabo ankubise nge mbyaye primateri eshatu kubera inkono urumva ntarize kubita nkajya kubyara mwana niriwe nyobora nkajya kubyara bankubise kandi ndi cesarienne nkirukanka metode agahita ntabara kankuramo umwana kandi kuwa gatanu nkayobora iteraniro abumvise ngo nabyaye ngo arahimbaza iyo afite inda nta nubwo bamenya ko n'ubundi atwite tiburiya yagize ikibazo nkababwira ni ukuri nari naniwe nyine ubwo byagenze nyine kuriya kandi ari inkono umugabo yakubise mu ruguma ariwe imana iguha umugisha abaraba imana amen ari umugore yakubise mu ruguma nkagenda ndufashe bagahita bakomereza aho bakampa umwana w'amezi arindwi niyo mpamvu nababwiye ngo gukorera imana n'umushinga ugize ute hanyuma mwavuze ngo mbyaye kabiri ariko ni gatanu wabimenya njye mbyaye gatanu ma yego mwami yesu aba bangana n'igiceri cya senkana iyo mbabona rero buriya rero mu kigeragezo imana itanga abana beza mu bibazo imana icecekesha iki abantu ndashimira gitare ujye unyuranye ibihe tugiye kuvuga ijambo ry'imana rata nzagaruka sibyo iyi mana nayivuga guhera mu gitondo musa ryari nimugoroba nkababwira ukuntu imana itabara nkababwira ukuntu imana irengera nkababwira ukuntu imana ivuga ijambo ritamenyerewe ku buzima bwawe abera b'imana amen iyara yankishije umutima niyo mpamvu ntayikora sivuga ngo abaganga bananiwe babuze igisubizo yesu waraserutse haleluya nawe hari aho yigeze yesu yigeze aseruka ubona urugamba rwakomeye njyewe narwariye muri kabiri sehashika mfite inda barambwira ngo nagize pre-eclampsi nabasha kubwira abantu nyobaye ngo ni inkoni umugabo atuhana ku ruhimbi ni gute ndi buvuga ko yankubise asoma bibiliya nkagenda nkabiceceka mwana banshyira ku kinini neza njya ku miti ariko turashimira imana ko amaze imyaka itatu ntanywa imiti waba winkomereye amashima umutima ndawurwara muganga ageraho arambwira nkunda abantu banini niyo mpamvu ubona amaboko ari gutendera ibi imana yari yarabivuze ibi ngibi yari yarabivuze naragendaga ukagira ngo ndaza ariko ubu we ubu ntabwo ubona ko ndi kugenda ntibisobanutse data we iyi mana irashoboye amen nagenda ukagira ngo ndaza muganga aranyegera ati ibiro ufite ntabwo bikwemerera kurwara peritansiyo funguka utubwire ikibazo ufite iyi ni kasi yawe twakiriye ya gatatu bigenze gute kwa nyine urumva umuntu ugiye kubagwa gatanu ntabwo bakibyarira hano hafi urabyumva we hego ko mwami yesu ngiye gufunguka ni rero muganga yari umumama munini nka pasiteri arambwira ati funguka utubwire ikibazo wagize ejo bundi muri uyu mwaka abana banjye mbabwirwa n'amazina ikindi mbabwirwa n'inzobe mfitemo inzobe n'ibikari iyo mpamagaye ni we abona akarebye nabwo ntura yaje mbere tu uriya niwe waje mbere kubera ko ari bato cyane murakoze ndamubwira ni muganga arambwira ati tugiye kukohereza hanze kugira ngo bakuvure kuko peritansi ufite si ibiryo tugukuraho ni ikibazo kiri imbere muri wowe ihangane ufunguke umbwire bamuhaye umuganga unganiriza ngiye kumubwira nti rero muganga ni umugabo mbona ahingukanye teremusi mubaze ngo we wabivuga mpita mubwira nti uvure ibyo ureba kuko nari mise mbona azanye teremusi aje kureba ko nabyaye wowe ari nkawe wavuga ko yagukubise aje kukureba ndamubwira ni muganga we ntuvure ibyo ureba wavuga iki we wavuga ngo yagukubise azanye mu karimwe y'umuntu wabyaye ahitanwa guteze ariko turashimira yesu ko maze iminsi ndakubitwa pe yewe noneho ubinkoni bazikubise muri aya matama byagenda ute ego mwami yesu turashimira yesu mu mpera icyubahiro yagize neza abera b'imana amen yesu ashimwe abera b'imana amen yesu arakora cyangwa ntakora rero niyo mpamvu nakubwiye ngo kumuvuga nta soni bidutera utwo ntidukeya aho yadukuye niho kure ariko dushimiye imana igivuga bikaba dushimiye imana igisohoza igivuga bigasohora iyi mana yacu twarayibonye iyi mana yacu yaratwimanye yesu hicuri ibihumbi n'ibihumbi kandi we kandi sibaga barabizi n'ejo bundi yaraturamiye dushirimumu hanyuma ntange mesaje hanyuma niyicarire ariko imana iri hano ni ukuri kw'imana
iyi mana iri hano iyi mana ndimo ndayumva igenda genda iyi mana ndimo ndayumva ije gukura abantu ahantu abantu bari barabasize imana ije kuhabakura yesu ashimwe nimba ari ikintu kinezeza imana n'uguha imana umutima wawe yarangiza ikamanuka ikavuga ngo umugabo yavuye ku rugendo arangije ageze mu rugo ngo umugore aramubaza ngo se sharura ry'ubugari bungana iki wamusubiza n'ikinyabupfura amubwira ngo biraterwa n'isosi baza umuntu mwicaranye ngo kugira ngo imana imanuke biraterwa nawe ni wowe urabi kugira ngo ize biraterwa nawe di abera b'imana amen ni nawe arayibaza ngo se kuki rusake ujya kubikuga kubita amababa arangije agomba mbyiyumvamo nawe uri kwiyumvamo ko yesu hari icyo yakora cyangwa ntabyo uri kwiyumvamo wayimpereye icyubahiro ko imana ishoboye erega iyi imana ishoboye byose uko byagenda kose n'imana dusome ijambo ry'imana abera b'imana amen yesu ashimwe reka dusome muri Mariko ibice bine hanyuma mvugeho gatoya hanyuma niyicarire ibi bintu by'uyu mugabo bifite imbaraga nyinshi ndi kubivuga numva mbyibushye birenze ibi biro mfite kandi noneho twagendera ku by'imana yavuze tukumva turi mbese amen hanyuma nitumara gusoma ntiza amaso ndebe yesu ashimwe kubera ko ntacyo nabonye hano banabwiriza bireba mpaye ibi nabyo yari yarabivuze amen ese uzi ko hano harimo abantu batamazamura ibiganza tugire gutya tuyishimire nakubwiye ngo biterwa n'ukuri nibwo imana imanuka yesu ashimwe amen ubundi iteka ryose iyo uri imbere y'imana ukihuta mu byayo nayo irihuta yesu ashimwe muri abana b'imana haleluya mbese hari abantu erega ntako utagize fata umuntu mwicaranye umubwire ngo ntako utagize oya ntako utagize igihe kirageze ngo imana ikore kuko waragerageje ntako utagize abana b'imana amen none se n'ibiri kuba ntabyo muri kubona uretse umuntu ufite isezerano ry'imana rata ntabyo muri kubona nubwo itinze ariko yarumvishe amen kandi hari n'uza atari muri asifiwe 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 mirere tayima yesu kirisitu urumva akajya kubona rero rujindiri nawe tugiye kuranga bakaba bamuranze neza neza ura tanga nimero tanga nimero uzambera kujyane icyo yanditse yaracyanditse wowe komeza ukiranuke ntawe uzagisibaha ndabarahiye yaracyanditse arasita haleluya mariko ibice bine dusabe umusomyi yadufashe tugabane ku byo kurya byo mu ijuru amen ntimunyange tanga nimero njyewe mbwirwa no gukenyera kubi naho ibindi urimo ntabwo mbizi na yesu ashimwe imana imuha umugisha ibice bine murongo wa 39 dufashe gusoma mu izina rya yesu hanyuma untize ku maso ndebe hanyuma imana ibaha umugisha mwinshi reka dusome mu izina rya yesu amen mariko igice cya 4:39 aravuze ngo akangutse acyaha umuyaga akangutse acyaha umuyaga abwira inyanja ati abwira inyanja ati ceceka utuze tuvuga cyane ngo amen ndashaka ngo mundebe tuvuga cyane ngo amen amen yesu aravuze ngo akangukiye kuri icyo kibazo akangukiye kuri ayo marira akangukiye kuri icyo gisebo aratubwiye ngo akangutse gusa wabwiye umuntu mwicaranye ngo yesu akangutse abara b'imana amen ngo akangutse ataha iki ngabwira inyanja ngo aceceka abara b'imana amen muri aya masengesho hari ibintu imana itatakesheje muri aya masengesho hari intambara imana itatakesheje yesu icyo ni ugukanguka gusa akanguke cyangwa ngo akangutse ataha iki hari igihe uba uri kugenda umuntu ntakurebe kandi ugenda hari igihe yasubiye akiyisinziriza hari igihe ikibazo uhura nacyo ariko yesu abizi akaba agira ngo ubanze kureba mukoma ngo umubwire ngo arakangutse muri shiru arakangutse mu masengesho arakangutse ku babyeyi arakangutse ku basore arakangutse ku bagabo arakangutse ababyizeye tuzamure haleluya umva mama iri hejuru ya byose hedi kisiti te edari irambwiye ngo irakwimanye wumva uko yesu avuze
arambwe ngo yimye abagore makuru yawe abantu turi imbere y'Imana tuvuga cyane ngo amen Imana irambwe ngo igiye kugutetesha Yesu we iyi Imana iravuze ngo iratunguranye gitara ravuze ngo nibakureke baguteza iminsi Imana iguhema baguteza ukwezi Imana iguhamese baguteza umwaka Imana iguhaye imyaka irambwiye ngo nukomere ibyo wanyazwe irabigarushe tuyikomere amashyo komere Imana amashyo kugaruriye ibyo wanyazwe Imana ikugaruriye ibyo wanyazwe Yesu aravuze ngo niwe ukwambitse antipari Achira izindi mbaraga zidasanzwe Achira gusekera imbere y'umwanzi tuyizamurira icyubahiro yo Hallelujah Harya wese inkiri mu ijambo mu mwicirise Sete kesi nima patita astiye ga akangutse this way Yego Omeze ye Reka twasubire madukomeze yavuze ngo akangutse cyaho umuyaga Yego abwira inyanja ati cece kutuze cece kutuze umuyaga uratuza umuyaga uratuza inyanja iratungana rwose icara yasa guhumugisha amen ngo inyanja igirita umuyaga uratuza inyanja iratungana rwose tuyikomera amashiku byari biguhururiye mu matwi iyi Imana ishobaye byose bicagagesheje tuyizamurira icubahiro yo kabya mumeri kiganze umubwira ngo ibyari byitambitse imbere yawe Imana ibi testiko trisance ibikubisa ntawe ibashishe Imana ikubisoromarira ntawe ibashishe Imana ikubisako gahinda ntawe ibashishe Imana ikubisaba mubabara ntawe ibashishe iyi Imana yakikanguciye kuri izo ntamba tuyiheraze icubahiro yo kabya tuvuga cyane ngo amen ngo akangutse ataha akangutse acyaha umuyaga gabwira inyanja ngo ceceka reba cya kibazo gihagarariye ibindi ukibwira ngo ceceka wa kibazo kubera ko Yesu yamanutse Hari kintu Imana ije gukora abera b'Imana amen hari kintu Imana ije gukora ibyo bindi byari biri nyuma y'icyo kibazo bikijyana mumbwirire ngo bikijyana pesti etans de gom abera b'Imana amen mufate mu kiganza mfashe guhanura ndagira nte kompashizwe ndafashizwe pe amen haleluya ndafashizwe n'ukuri kw'Imana haleluya uramufashe mumbwirire ngo ibyo wanyuzamo nibise umubyaza ari inyuma ubimubwira ubona kabyumva umumbwirire ngo ibyo baciyemo nibise umubyaza agize ute umubyaza ari inyuma aya marira nibise akagahinda nibise gutabwa n'umugabo nigise intambara urwana nigise umubyaza agize ute tuzamure haleluya izi ntambara takisti tala Shali wini stansoma. Hedi kosi edi. Petisti dema. Iyari namgangu kurinza kurira. Niko Yesu avuze. Aba nuturimbera Imana tuyiheraze icyubahiro. Jewe nubwambere nakubonye. Hedi kosti nima ega. Iyari namgangu kurinza gupfusha umuntu ukora muri MTN. Jewe ntabwo nkuzi mama. Tara sinima. Iyari banguka cyangwa ntiba. Kurisa ntabwo imana yagutakaza mani iravuze ngo ni price sansoma imana iravuze ngo iragusekeje ariko twayihaye icubahiro ku imana ishoboye na usenga kina kandi ukandagira usenga ntabwo ajya honyo usenga ni bwo buzima usenga ni imibereho na usenga we Harubunzise kwigeze tuganira ariko Yesu akuzi kuri tuko nakumenye twayihe icubahiro ku Imana ishoboye abantu turi imbere y'Imana amen uyu muntu si umubyeyi wacu tubereberaho tutareba uyu mugabo uri hejuru hawe ziko manya muri worship team bagiye kuri tera we ego mwami Yesu ye ah usenga kina Oh
mama oya tuyiherese icyubahiro abera b'Imana amen imana ikanguke cyangwa ibyihorere oya yesa akangukire kuri icyo kibazo rata mana irambwa ngo kurinza cesariano utagiye kubyara umva uko yesa avuze arambwiye ngo ahagaritse ibinyama mu biri wawe ujye byumva umva uko gitarambwiye arambwiye ngo nukuri nacu uzaba imana igusinyiye kubaho Mani namba ngo hari bitari hagaritse izwi ry'Imana rigaragaye hutuye mani navuza ngo nutuze hari ibintu nyigusuye abantu yongeye kuguhereza hari abantu bitize ibyacu hari abantu bitize ibintu by'umuntu bakabyitize ukagira ngo ukaje umba rata no oya Yesu yasarabyanze uza ngo ngere utone ndikosi he depression ya dima uzaba umukire haraka uzari nyine Mani nambiye ngo abantu beshi bakuryaniye insara gihe kirekire ariko Yesu aravuze ngo ntabyo utazongera kubonesha amaso tuyizamurira icyubahiro yo kabyara petiko cinema abantu turi imbere y'Imana amena abantu twashe gusenga amena abantu dukeneye gitare amena ariko Yesu aboneke tugiye gusenga ni Kristo ni bihwa Umva munyanga wa gutarura umwana no kumukikira Umva munyanga wa gushira ingo by'umugongo gahe Imana ni nziza iraguteturuye Imana ni nziza iraguteturuye Gasobira shira bikanibagira uzabaze hana magambo yavuza bonye umwana atwari ngumba ni uzaya raheka singurapfa umura ntacu zaba ako bizaba ukabaze we babishaka basaruhira ubusa basagusiguhagaze basaruhira ubusa basagusiga basagusiguhagaze basaruhira ubusa basagusiguhagaze wowe nabanzi banje ndashaka kumenyura utundi baravuze ngo basanyica na uravuga ngo usangize kandi usanzwe witwa umukiza shiri mvugo mu bikorwa haleluya shiri mvugo mu bikorwa umva Yesu uko avuze tekisti etras ahutuye ntabwo mpasi ariko Yesu we arahasi yavuze ijambo rikomeye arambira ngo mbwirira umwana kwa murinza kumwaramwara kubwo umwana witwa Eric uramufite tuyikomera amashimani ishobaye byose mana yambwiye ijambo rikomeye uyu mwana imana icanyuruje amahanga iramukejeje imana ikamya kagezi yacukuye akana gitaru tasi enima mana iravuza ngo uyu mwana imuhaye amahirwe utigeze ubona yasaguze ijambo rikomeye kandi ngo aramwimanye ngiye kubona mbona rimarandika igitabo kiri imbere ye yasa arambwira ngo amubwire ngo ntazamwaramwara arangiza arambwira ngo umva umunyenga baguterura terura sha twari komera amashyi yo kabyara Paris Centre Restance iyi mana yacu irashoboye imana iguha umugisha yesu akore cyangwa baretse gukora abarab'imana amena tuzamurira yesu wacu ibiganza tumushimira yesu yagize neza aratubwiye ngo akangutse acyaha iki abwira inyanja ngo acece kutuze ngo inyanja n'umuraba biratuza rwose hari intambara imana iturishije hari amarira imana iturishije hari agahinda imana iturishije nkunda buriya kambabwire nkunda amafaranga ikindi nkundi kiburu imana irambwiye ngo iguhaye amafaranga amafara wa abarab'imana ame kandi yesu avuze ijambo rikomeye ngo akurinze gukuka itako
niko gitare avuze arambwiye ngo nutuse ibyo wabonaga ari umusozi imbere yawe imana irabyikije imana ivuze ijambo rikomeye ikuvuzaho ijambo ritamenyerewe reka nkubwire mushakazi w'imana imana irambwiye ngo ibyo warebaga ari umuyaga imana irabiturishije ikangukiye kuri icyo kibazo cyakubujije amahoro imana ikuvuye igikomere tuyiherereza icyubahiro iyi mana yacu irashoboye tuyiherereza icyubahiro zamura ibiganza uyiherereza icyubahiro izamurira ibiganza yo kabyara arambwa ngo mubana aje gutungura urimo edi complete stansoma mana irambwa ngo ninyamaboko ku buzima bwawe tuyihara ndakwangoreye sibyo amen nimuza kubana nongoreye mwihangane ntuze gucumura kuko mbikunda kubi najyaga nkubitwa inkoni n'umugabo sinemere guhanura nyine ngo ari kibyimba igihe kinini ikibyimba kibibazo Yesu ashimwe nkajya nkibwirizanya amateraniro akaboko kaba kabaye gutya bakambabaza ngo babazi wabaye iki nkavuga nti naroteme iby'Imana irakora kandi kubera ingufu z'abamwubahwe bro mwubahwe mwana amen ura ntabwo warwana n'umugabo ntibibaho urumva naho yakavunye nanjye ndi mu materaniro kameze gutya ngo tuvuge ngo amen tuvuga ese wabaye iki nti naroteme iby'Imana irakora naho bakadisha nijoro niyo mpamvu yo bibaye ngombwa nungorera umuntu urumva amen yesu ashimwe ntimuze gucumura tuyihereze icyubahiro icyo gihe cyose rata ntabwo imana yigeze igaragaza ngo grace afite iki ikibazo reka reka narahanuraga umugabo hari igihe ajyaga mbwira ngo nkubite utaragenda cyangwa nkubite utashye ihangane nkubite nje kajya atera ngo aba yesu bishimira izina rya ryiza niba nateka kabunga bakamubita kandi nkabyemera nisezerano amena turashimira imana yesu imana ajya kuvuga ngo nzakubyibushya nkavuga ngo byanyura hehe yesu ndabyibuka clementine ageza mfatira umucara hano ntangane ko mbivuze imana ijya guha umugisha uw'agaciro mushumba yavuze ngo mujye mushimira abantu babagaburiye yaza dusengana antumaho arambwira ngo grace hari abantu bari gufata umuceri nabonye batawuma rutaje nari mfite uruhinja rw'ibyumweru bibiri ndibuka ko naziritse igitenge mu nda kuko nari ntarakira igitenge kimfatira uruguma nari maze iminsi ibiri ntarya kandi ndi umubyeyi Imana irashoboye. Imana yacu irashoboye. Tuzamure cyane. Amen. Nambwira ati nukuri nubwo batakuzi ariko simbuka utware kuri uyu muceri. Ndagenda nafunze igitenge mu nda hano harimo ipfundo. Naryambariye agashati karekuye hano haziritsemo umukizinga ugafungira hano inyuma. Arambwira ngo hagarara utanyeganyeze. Bampa umuceri no kuwuterura bikajya binanira kubera inzara n'igisebe ariko turashimira yesu Clementine imana ijya iguha umugisha nkiri mu isi ishusho yanjye ijya igaragara mu maso y'imana iguhembe amen yesu ashimwe iyi mana yacu irashoboye ntabwo nari nzi ko umuceri abantu bawurya ariko uwo munsi natangiye kurya umuceri yangezeho kuko yadahagamo ibiro 12 kandi abandi menya baratwaraga 8 arambwira ngo ntugire ikibazo ndakwigomye abanjye abana barakuze gerageza ugende ugaburira abana reka nkubwire ikintu ujya wandikisha ku munyamugisha ntabwo kizagusiga amahoro imana yimanutse hari ibintu ikora bigatuma abantu bose baceceka amen niba umuntu wamfunguriye guhabwa muri icyo cyumweru umuntu arambwira ati naje iwanyu uyoboye amateraniro nza utwite none bambwiye ko wabyaye ati ngwino nguhembe yesu ashimwe
imana yacu irashoboye yimpera icyubahiro yagize neza dushingiye ku byo yakoze hari icyizere kibindi zako imana ishimwe mu mama mwiza cyane aramamagara arambwira ngo ndiremera hari hari sitasiyo ati ngwino ngwino nguhembe ufate igikoma ntwara kagafuka ka desa narinzi koko kari igikoma nyine ndavuga nti muri abasirimu babizanye muri amvirope reka ntwara agafuka nze guhita nshyiramo bidacika ntwara kagafuka ka desa ntimujya mukabona karaduhahiramo turagenda njya kuri moto arambwira ngo ngwino nkajya mbwira ngo dore ndi hano muri sitasiyo hariya niho mpagaze ati ngwino ndi kukureba kurama akaboko gutya mu modoka y'umukara yishyuye moto atanavuyemo yayiherereje nyine hanze arambwira ngo icara mu modoka ndicara nkajya ndeba inyuma nyana ariko sifu yambwiye irihe hari nicaye muri wa mwanya w'inyuma nkajya ndeba areba reka nka burifu nise yashyize muri butu wa nari nicaye aho nticaye ntatuje kuko ntarebaga ifu abwanisaje kumbwira ngo umusengere mana nkimenya noneho ndi buhirime nkongera nkajya ndeba nkabona ntafu mubyeyi arambwira ati nifuje kuguhemba ati kuko ibyo wampanuriye byarasohoye yabaza amafaranga wa mubyeyi we yabaza amafaranga hari abantu bazi gukorera iki mushu hari abantu bazi gukorera imana yabaza amafaranga umutuku arabararahera rimwe agera ku icumi ubwo si ijana agafuka ko gushyiramo ifu y'igikoma nzi kariyo ari bumwe kwa yarambwiye ngo ngwino nguhe igikoma ariko iyi mana yacu itungurane fatira umuntu mwicaranye mu kiganza umubwire ngo imana itungurane abera b'imana amen arayabararayabara y'imituku ikosa yakoze ni iryo kuyampereza yayampereje namaze gukingura imodoka kara ndi hanze kara nari nageze hanze imodoka sinzi niba yari ikinze sinanamusezeye reka ahubwo yampereza ati byo namanutse hanze kare ndi gukiramo hano mu ibere naravuze ntashobora kuba avangiwe akaba ari buyanyaka ntihave nkugizwe n'amaguru ariko hari abantu bari kumva tuvuge cyane ngo amen ndavuga ntihave nkizwe n'amaguru pe ataba yari yibeshye atisubira ndiruka imodoka y'umuryango we sinawukinze ku izina ry'imana ntawe nigeze nkinga nahise njya aho hari haparitse n'abamotari mbwira umumotari ni mota ntingeza mu birembo aho kumubwira mu birembo mubwira mu marembo ya nyabisindu ndayoba hejuru y'ibihumbi ijana narayobye mwami yesu ndangije arambwira ngo twahageze nti ntabwo ari hano nakubwiye ati niho ni ukuri nti rero mbyaye vuba ntibantumye imiti y'umwana nayibuze nacanganyikiwe ntubwo ni mu birembo navuga nti mana we arangeza yate ati rero uranyongera ndi ntindayakongera kuva mu marembo ugera mu birembo yari 700 ndamubwira nti nta kibazo uko turi kugenda nkajya nkuramo 5 gutya kandi nkayamanura nkatega hano kandi ukuri harimo n'umwenda ufashe ntabwo yataka ariko nkagenda mfashe hano muri rya bere kugira ngo atangire ibuka we atangire ibuka akagwa hasi ndavuga nti imana imbabarire timbura ndaba kari mu ibere nyagezayo yewe yesu we ibihumbi ijana byaranyobeje ndayoba n'izina ry'imana ndayoba reka ngera mu rugo rero nonkeje umwana ndatuje nakibuka imirimo nkarishyira mu zuru nkajyaho kureba hasi nkibuka ko hano ku ruhande ariko we imana ize imana irashoboye we abera b'imana amen hanyuma birangira umwana musize aho njya guhaha ngura umuceri ndawugura pe wari udahenze 19 wabaga ari mwiza ndawugura mwiza ndajya nteka karitsika wumva mwawumvishe hava byihorere hari igihe inzara yandyaga ngasoza amasengesho umuceri w'umuntu umpumuriye kandi ntari buryeho nkahita mvuga nti ndayashoje mana hejuru y'impumuro y'umuceri ngasoza iki dushimire imana yakoze tugira ubuhamya bwinshi mwa ariko yesu akanguke yesu agira ate yesu agira ate mbisi we ndawugura ndagenda muri karitsiye ndawugura nkuha b'abakarani bambara amasarubeti ntitugendane tumanuke ndawumanuka inyuma nari nanabyaye niha akanyabugabo nyine urabyumva ariko babone ko ari uwanjye bataza kubyitiranya ariko mwabaye muti ampaye nkawe ndamukurikira tugeze mu rugo amasanga umumama nawe baje kumbwira ati meze nawe ndafungura ngiye kumuhaho nsanga wa muceri n'inshenga ndamubwira ntumva
garuka baruka tugusubizeyo tugusubizayo naho hari abantu bacuruzaga ibigori batari bahari hari abantu bacuruzaga ibigori batari bakaza ngo barebe ko naguze umuceri twawushubijeyo hari abantu bacuruzaga voka ku muhanda ntago bari bahari kandi niyo mpamvu nasanze ari incenga kwari kugira ngo nabo Yesu kwari kugira ngo nabo babubone noneho nchinzira ntaciye yeze nabwa ndee barampindurira bampundi noneho nca handi bateka n'amafi ku mihanda genda nkukurikiye umuceri ngo nabanje gutobora ndeba ko ari mwiza turagenda bamenya ko Yesu yagize ute Imana itungurane cyangwa ntitungurane mumbwiriro ngera umucabo kumubwira ngo ibyo banyuzamo nibise umubyaza arahari tugiye gusenga izi ntambara zose wabonesheje amaso aya marira yose umaze igihurira depressed edastalgan uyu muyaga umaze urebesha amaso nibise mubwire ngo nibise umubyaza agize ute arahari tuzamure cyane haleluya umubyaza arahari abera b'imana amen umubyaza agize ate aka gahinda nibise ndagira ngo nkubwire ngo mubyayi urumva ko njyewe mbyayi mbyaro nyinshi ariko igisiyo kiri kukurya kikurya wenyine vuga ngo nibyo kikurya wenyine kandi umuntu ugiye kubyara inda ya mbere ngiye kuvuga kuri aka kantu hanyuma muhaguruke dusenge umuntu ugiye kubyara inda ya mbere n'ugiye kubyara inda ya gatatu ntago babakira kimwe vuga ngo nibyo iyo bakwakiriye ari inda ya mbere barakubaza ngo ni ya kangahe ngo ni muje wane none muje wane ni ya mbere nyine amen ariko indi shobora kukurya ukabyara utunguranye kuko muganga azi ko ari inda ya kangahe ya mbere ibyo bintu si byo se ushobora kuribwa n'inda erega ikibazo urimo Imana irakizi erega izo ntambara urwana Imana irazizi erega icyo gisuko kikurya Imana irareba abara b'Imana amen abantu bari hano tuvuga cyane ngo amen indi shobora kukurya ukajya ugira gutyo ukanacira muganga amasiri ariko muganga akabazi ko ari inda ya kangahe Imana itungurane aho utuye cyangwa ibyihorere oya Imana itungurane muba mugendana cyangwa ibiretse tuzamure haleluya iyindi irakurya iyindi girite irakurya ariko iyo uri kuribwa nayo muganga ashobora kuvuga ngo ntirasha kuko ari ya kangahe ari ya mbere ahi ya gatatu iyo bakwakiriye baba bazi ko icyuje gukora ukizi mubwire ngo ibintu Imana igiye gukora maze iminsi ndi kubyiyumvamo ariko wabibwiye umuntu muri kumwe mumbwirira ariko this way ibi bintu Imana igiye kugukorera umaze iminsi ubyiyumvamo umaze igihe utwite utwite amasezerano utwite gutabarwa utwite guhindurirwa izina utwite amateka zamura haleluya uyu mubyeyi iyo yakiriwe na muganga indi iri kumurya arabimenya muganga mumbwirire ngo ayo masengesho y'iminsi itatu n'Imana yateguye hari abantu bagiye kubyara cyane amen uyu mubyeyi uko yaba ari kose indi y'imurya agira uko yitwara kuko kubyara arabizi mubwire ngo igihe twasengeye Imana ikuye ibyari nk'imirambo imbere yacu Imana iduhaye agaciro iteje ruhurura hari ruhurura Imana iteje hari ruhurura ije guhurura nayo marira hari ruhurura ihururanya kwa tasi nima ati pe amen uyu mubyeyi yageze muri finale ngiye gusenga shati kristiti talawe nima estanse bene abera b'Imana amen uyu mubyeyi yageze muri finale amagambo arabura cyangwa ntuhari mubwira ngo ibibazo byose urimo urimo uraca amarenga reka bagufataho ijambo uri guca amarenga reka umugabo agutaha uri guca amarenga reka tasti etaye safi zamura haleluya musu ni amarenga turi guca uyu mubyaye ahagararize ashobora kugira gutya ati yo yewe we uri kunyumva nta muntu wamwakira iyo rero muganga si karinda ya gatatu aramugobeza agira ate ariko hagira ibintu Imana iguhamagarira cyakose we ubu nyamara ndimo ndahanura this way aka kazi Imana nikaguhamagarire wasenze uru rugo Imana niruguhamagarire wasenze
Nizindeji mana niziguha magarira wa senze. He Peter, la we ni stanks. Abarabi mana, hallelujah. Iya guha magaye. Iji siyo chikufashe umuja zimberi. Mubugangi mbele yu mutamji, niwe mbasadera rika. Niwe mbasadera yu imana hanu. Zani bibazo abdawa imbele ye. Suza kurahe hundi, niwe yashiza. Amen. Iji sa chikukubisuri mbele yu muganga. Mubugangi wa wabziji. Kuku harawa stajeri. Hari naba from kazi ba pack testi ngiye gusenga we haleluya ashobora kukuzana uwo ari we wese akakwegereza hehe kugitanda mumbwirire ngo uwo ari we wese mubwire ngo uwo ari we wese imana yahamagaye uwo umuhanuzi uwo ari wese yakwegereza hehe abera b'imana amen tusamurira imana yacu ibiganza tuvuga ngo ushimirwe uyu mubyayi indi iri kumurya bamutwara buhoro igisa kimufasha kukari kumwe n'umuganga muvuga ngo ari kumwe n'iki yari kumwe n'umuganga iyo kimufasha muganga aramureka akikabanza reka jya wigorora niyo yamuzanye dutani niwa muzanye kika gutwara uko gira mpamvu mubona ibibazo byose abari proud yabyo yo kukugeza imana yavuze yo kukubwira icyo imana ivuze yo kukubwira ariko haleluya ni Yesu wamuduhaye amen uyu mubyayi iyo birangiye umuganga aramubwira ngo tera intambwe akamujyana habyemerewe nibyo cyangwa sibyo aramubwira ngo uri iki Yesu akanguka cyangwa ntakanguka ibyo bibazo byawe byose umazemo iminsi Yesu akanguka ariko tuvuga cyane ngo amen akamushira imbere y'igitanda yambara ga mureba avuga ngo amureba ariko murahari rata ashiramo ga iyo rero bikomeye iyo ari kubona kako kanya igise kiri kuza ari kumwana kabari buze nabe ashobora gushiraho nive yarabyigiye cyangwa ntiyabyigiye erega ibyo bintu byose bimaze iminsi bikurusha mucabe kumubwira ngo nyirubwitariyiziye mubwire ko nyirubwitariyiziye nyirubwitariyiziye muri izo ntambara we yemerewe no gushyiraho iki yemerewe gushyiraho n'ivi ariko ugatabarwa barabimana amen uyu muganga yambaraga kubwira ngo mama umwana ndikugira nte ndikumureba erega hari ibintu imana igikora abantu bose bakabibona ko ari imana yakoze ntabwo ari ngombwa ngo wisobanure imana ikora igitangaza gituma abantu bose bamenya ko ari imana yakoze ntabwo ari ngombwa ngo wivuge ahubwo yasa ko ari kinyuranyo abantu bose bamenya ko ari imana yaje abera b'imana amen hagurukaho gatoya mvuga kugise hanyuma duhita dusenga tuvuga kugise cyanyuma tuyiherereza icyubahiro yo kabyara esti kotasireda sala we distance soma pe kostini ma ega mushumba kuntu yesa mbiye eti prelesti de my god mani rambwa ngo iguhaye imodoka iri hejuru ya miliyoni ijana esti tukuta enima heri sangome mani rambwiye ngo ni nkubwire ngo iragutambagishe yeri ravuze ngo ikubereye byose yeri ravuze ngo iraserutse yeri ravuze ngo ugiye kujya uha abantu amadolari amafaranga yacu agiye kuba amacaya mu ntoki zawe ugiye kujya ukoresha amadolari abera b'imana amen Yesu arambwiye ngo aguhaye kote y'amadolari tuyihereze icyubahiro yo kabyara happy cost address ayiwe iyi mani ivuze ijambo rikomeye irambwira ngo ikubereye byose kandi isize icyambu imbere yawe irambwiye ngo cyambuke hari abagihari cyambuke hari abakihaho ambuka gakondo ambuka imana iguhaye icyambu ambuka n'imana ikwambukije imana irakwambukije imana irakwa puta sinima peristansoma sha kontre distance edipi edisti sha weni maigan imana ira distansoma isinya shaka iremereye ni kuwera wa israheli avuze arambwiye ngo ni umugabo w'intwari arambwiye ngo nkubwire ngo ibyo agiye gukora bitunguye abantu benshi gitara arambwiye ngo aje kugukoresha iby'ubutwari ingumba zigiye kubyara ibimuga bigiye guhaguruka ibipama twe bigiye kumva Yesu aravuze ngo tuza kuko ibintu agiye gukora bitumye abantu de brisance che contre distance yampaye nka Yesu noneho ndapfuye
hano hataba hari eka mama we abashiremo hano hataba nashize hano aho naho hagaragara amen cyane haleluya iyi mani zabidatinze iyi mani uyibonesheje amaso iyi mani irakugendesheje iyi mani itanze invitation nyinshi iyi mani iguhaye gushingira tuyikomara amashi yo katara abubatse na di prastransoma ibi ari transoma igihe abubatse n'abakobwa ugiye gushingira niko Yesu avuze di koprenima miana restansoma iravuze ngo niyibikose hanyuma rata tujya kubwira imana iduhigisa cyanyuma abakobwa bongera kiramo baturire ibintu imana ariko si uyu muntu uko karagira ngo mpfire hano Yesu Yesu edi kristi kwa mwatuma hano hantu umuntu ahagwa nari nkumbuye inyama mana yanje ewe data we nari nkumbuye inyama ubu ndacaki mirongo ndacaki mirongo nisha kamite nta tasi ni kota edi pray shala edi stanso maige mani kuyeho impanuka mani ravuze ngo ikuburaniye utavuze mani ravuze ngo niyo the price sans iguhaye gukora bikagenda mani ravuze ngo ikwicaje kunya bitari umusimbura mani ravuze ngo yegeje ishari imbere yawe edi costi de brail kuyeho yegeje yo mani ravuze ngo ikuvugiye aho utakwivugira yari hagaritse kuri ibwa rastine maige tuyikomara amashiwe Sticker, Adita, Lastinima, Eddie Pre, Chantra Costance, Mani Haya de Bray Sansoma, Uri Satro de Bray Sans, Tantin Hava Eka Chiriwawe, Mani Rafuzangibura Yanitzabura Naguru, Tui Kamara Masio Kapsara, Mani Rafuzangwatusa, Haribi Nubimasangi de Bray Sans, Kumura Nukrikima. Kwai harashe cyubahiro kwai hayi cyubahiro ikigise iyo muganga kuri imbere akaba n'umwana yaje atangira kukubwira amagambo mesa agatangira kukubwira ngo sunika mama sunika ndimo ndareba iki ndimo ndareba umwana cyabo ku muntu mwicaranye umubwira ngo imana iguhe imbaraga zo gusunika igise cyanyuma imana iguhe gusunika igise cyanyuma aho tuye imana iguhe igise cyanyuma muba mugenda n'imana iguhe igise cyanyuma buntambara urwanda imana iguhe igise cyanyuma agacira imana itanga the price sans imana iguhe igise cyanyuma imana itanze igise cyanyuma afuse acira guterura amen imana iduhe igise cyanyuma cyangwa Imana iguhigisa cyanyuma hutuye intambara umaze imisurwana Imana igusunikire Imana iguhigisa cyanyuma kibibazo warurimo cy'intambara warebaga Imana Professor Ugacane mu amena Imana iguhigisa cyanyuma Imana iguhigisa cyanyuma igisa cyanyuma kikunyuza abantu badacereye igisa cyanyuma kikunyuza abaryanaga inzara Imana iguhigisa cyanyuma abana b'Imana Husuruhu, eti kwasti de bray sansoma, imani guturanyije n'abantu mudahujuru, eti ko, imani itanga igise cyacu, tugiye gutera harebeshya, epi kwasti ya gaza, testi enimayi gaza, igise cyanyuma, kikunyuzaho abantu batatekerezaga, igise cyanyuma, gituma bakureba bari barakwanze, igise cyanyuma, ujya udapoza uri mu bise, abandi bakabona akazu kakabura, igise cyanyuma, abarab'Imana amena, epi kwasti de bray sansoma, abandi bashobora gukora, wowe ugasigara wari uri mu bise, ariko Imana iguha igise cyanyuma, Imana iguha igise itagure eshande kontrari tujye guteresha tugusa fata de bray sans fata kubako kwawe gutya gira ibyo banza gutesha gaciro tesha gaciro za ntambara tesha gaciro bwa busomere
tugiye gukubita mu cicu hadi coste de bra ubwo burwayi bwananiranye mani tanza abana mani tanza abana aya mataranira mani tanza abana sitarawe ni stansoma turabara gatatu tugiye kubara gatatu uhita utera Goliyati Goliyati w'ikibazo cyawe cyo kibazo cyari kiri kuri imbere rimwe kabiri gatatu sepe Shatu, ngwino mushungu ino, ngwino nta kibazo, ngwino nta kibazo, amen. Tugiye gutera shatu, abantu turi imbere y'Imana, amen. Maze iminsi utwite, uratwite kandi barakuvuga, ujya kubaka ugasenyuka, eragura twise utwite urugo, tugiye kugira ibyo twaka Satani yari yaramize, abera b'Imana, amen. Maze igihe utwite umunezero wawe barawutwaye, ese ni wowe wirirwa uririra hatagaragara, ni wowe wizera ibintu ntibisohore, harapera shatrome, iyo yarinda. Buri karitse bagufasha izamba gukuri mu bise nakubwiye ngo igisa kijyana uko gishaka ariko turi imbere yishobora byose igiye kuduha igisa cyanyuma rimwe kabiri gatatu haleluya